Ibihe byiza abakunzi ba Kora TV Show, nizere ko mumeze neza. Rero murasozwa n'umuhungu wanyu Krista, wa muhungu bakunda muri benshi wari wifuriza imigisha Nyagasani. Nkomeje kugusuza aho ukunda kutwumva, uri Iburengerazuba, Iburasirazuba, Amajyepfo, Amajyaruguru n'Umujyi wa Kigali. Ikinyamakuru cya mbere kubagezaho inkuru zigiye zitandukanye, nta kindi namwe murakiza. Sinirirwa nyisubiramo cya cyari Kora TV Show, murabizi ko ariho mugenda musanga inkuru nyinshi zigiye zitandukanye. Uyu munsi rero tugiye kuganira ku nkuru yabaye mu karere ka Nyabihu, uyu mukobwa cyangwa uyu mubyeyi yari umunyeshuri ariko ubu yamaze kuba umubyeyi. Umunyeshuri witwa Nyiramahirwe Claudine yamaze kugenda yibaruka umwana w'umukobwa ubwo yari ari gukora ikizamini cya Leta. Ni mu ijoro rero ryo kuwa kabiri tariki ya 23 Nyakanga mu karere ka Nyabihu. Nyuma yo gukora ikizamini cya mbere, uyu munyeshuri witwa Nyiramahirwe Claudine rero nibwaje gufatwa n'ibise, nk'uko twagiye tubibabwira. Rero akaba yarajyanywe kwa muganga akaza kwibaruka umwana w'umukobwa nk'uko twagiye tubibabwira. Bikaba byaragenze neza, rero akaba yarabashije kwibaruka amahoro. Imana ikomeze kumufasha, azakora ibizamini neza, kandi icyo tumwifurize ni amahirwe masa kugira ngo azagende acane umucyo. Uyu muyobozi w'akarere wungirije rero nk'uko twagiye tubibabwira, uyu Siminzwe Pascal yagize ati: "Umubyeyi ameze neza, yabyaye mu ijoro ryo kwa 23 cyangwa iri joro rishyira kwa 23 nyuma yo gukora ikizamini cya mbere. Ni njye wamuhaye ikizamini kandi yagikoze neza, ndetse azakomeza gukora ibizamini neza. Tuzamukurikirana paka arangije ibizamini bye biteganyijwe." Urumva ko rero tutabura gushimira akarere ka Nyabihu, aho bari kugenda bakora ibintu biciye mu mucyo cyangwa bari kugenda bamukurikirana neza. Uyu muyobozi rero w'akarere ka Nyabihu cyangwa uyu wungirije akaba yaje gutangaza ko uyu mubyeyi cyangwa uyu munyeshuri wamaze kwibaruka umwana w'umukobwa agiye ameze neza kandi akaba agifite akabaraga. Gusa ngo amahirwe menshi ari n'uko bamurekura akajya gukorera ibizami mu rugo, bitewe n'ukuntu cyangwa n'icyemezo abaganga baragenda bahuriraho, bitewe n'ubuzima bwe cyangwa n'ubw'umwana cyangwa n'abantu bari kugenda bamukurikirana. Urumva ko n'abantu bo muri famiye batabara kugenda bagaragaza uruhare rwabo kugira ngo berekane ko bari kumwe nawe kandi bamushyigikiye. Uyu munyeshuri rero yaje gutangaza ko cyangwa yaje gushimira abayobozi b'akarere ka Nyabihu ko bari kugenda bamukurikirana, kandi abashimira byimazeyo ko bagiye bamwitaho. Byinshi atatekerezaga ko bakorera umubyeyi cyangwa umunyeshuri waba wabyariye mu kizamini cya Leta bari kugenda babimukorera. Akabashimira n'ababyeyi n'abaganga muri rusange bagiye bakomeza kumuba hafi kugira ngo ibintu byose birusheho kugenda neza. Uyu Nyiramahirwe Claudine rero amaze kwibaruka umwana w'umukobwa yari afite imyaka 24. Urumva ko yari imyaka ari iyungi yo mutajya ngo ni umuntu mutoya cyangwa yari akiri umwana muto cyane. Gusa nyine nubwo byagenze gutyo byose akaba abikesha abaganga, akaba yabashimiye byimazeyo kubera bamukomeje kumuba hafi, akaba agifite n'imbaraga avuga ko n'ibizamini byose azabikora mpaka abisoje kandi akazabitsinda neza 100%. Uyu mubyeyi rero akoreye ikizamini kuri site y'ibizamini bya Leta ya Koleji Batista de Kabaya mu karere ka Nyabihu nk'uko twagiye tubibabwira. Yigaga mu mwaka wa 6 ishami rya RFK kuri groupe scolaire ya Rurembo. Uyu Nyiramahirwe rero Claudine rero amaze kwibaruka umwana w'umukobwa akaba yari afite imyaka 24. Murumva ko rero imyaka ari iyo ngiyo mutajya ngo yari akiri umwana cyangwa yamaze guhohoterwa, kuko yari asanzwe abana n'umugabo, kumbe yari n'umubyeyi. Amakuru menshi tutari twagiye tumenya. Wowe icyo musaba ni ugukurikirana ibiganiro bya Kora TV Show. Byinshi turagenda twunguka cyangwa byinshi byagiye biba, turagenda tubibagezeho 5/5. Wowe icyo musaba ni uba wakunze ibiganiro byacu, ujye udutamo comment cyangwa hari igitekerezo, hari inkuru zabaye muri karitsi ushaka kutugezaho. Nimero ya telefoni ni 0789 5556 2020. Instagram Kora TV Show, Facebook Kora TV Show, ahantu hose mbese ni Kora TV Show. Niba ushaka kugira ikintu watugezaho cyangwa ushaka kuduha igitekerezo, wanabyandika muri comment kuri YouTube kugira ngo tubashe kubana 5/5. Njye mvuga kuri mikoro ya umuhungu wanyu Krista Boy from Kora TV Show. Byinshi rero mbifuriza ni imigisha Nyagasani, kugubwa neza kandi kugira ngo Imana ibashe kubandindira. Nimwe tugezaho ibyacu kandi namwe tutabafite ntacyo twaba tuvuga. Yari umuhungu wanyu Krista. Ciao ciao.